oya nini urumva kandi ashakaga umuniza agasahani mwana ngiye kurya ibiryo birahiye muri kintu agasahani ninde mwana ninde gukira akabasi ngiye gukaraba hari n'ahantu ashaka none naka nini najya mwana ashaka akabogisi ahantu ashaka akabogisi akabogisi niza akabogisi ahantu ashaka kujya natwe abana dukunda zirimo komedi. Yego ubukene bukabije gusa mana yisize ko kumbona ibiryo bihiye nta sahani nta kiyiko yego ku kintu cyo kuriraho we abaturage baharahirya nabatiye imyenda ariko ntago ndayibasubiza kandi nta yindi ifite miliyoni ahubwo kanje gushakisha arajya ndeko hari umuntu waniza by'urukiko n'isahani we ndeko narya pereka ngende dumiwe tanamagiye amanjye ntabwo mbese nabonye byo kagenda nizo yabyutse ryari nigeze mubona njye nabyutse saa 3 we yabyutse kumona se muri ahangaha ko mutari mu rugo hari yambaye wese kuja nese ntago mamushaka abashyitsi se ntago mamushaka abashyitsi izi saa ntabwo sisa izi tubashaka ntago ntago bibabyiza bakije ntago ndeko wasaba ibiryo humura ntabyo Yesu ninde nasa nimba atari none se aho mu rugo barimo hano nabahari ubwo n'ibishaka turi kuvuga nese ko banye nabahari kandi hari ikintu nashakaga ubwo yagiye kana ko twayebewe aho bagiye da wabashakaga cyane indara akantu ashaka kubatira wakurangira se ukajya kujya ako kantu ngo nenda kujya kubarebara wasanga abana akajyanya oya nini urumva kandi ashakaga umuniza agasahani mwana ngiye kurya ibiryo birahiye muri kintu agasahani abasakumirora none se n'abasane barayatira oya none se ibiryo birahiye muri kintu narira umwana musore ariko se watetse uzi cyo kuriraho wabonye isafuriya uri sahani oya nagakono abaturanyi bampaye nabwo nta kintu ngira ubwo ndumutinde none musaide muniza agasahani manje kuki yewe reka tukakurebera nimba ahubwo se ni nkumva kandi rebe agasahani disi ndeko narya karebe di agasahani ko ndakabonye akira agasahani murakoze nese mu ndebe n'akayiko nese ntabwo tisani wowe ese ngunda abantu nakiko tugira hano utajya no kubita nta biyiko cyane yo sahani none ndari yakwisani nayizane nimba ndashaka kuyicara kanjende dare kanjende ndeberara yanjegera n'imiti ntibayifata abonye pe turabana bakubita umupira we noneho je naraba gukuntu bakate barumirwa shora umupira wanje amafaranga natanze sayi ubusa mukomere yamaye nkaruza nisa naye kutugendere n'isani muntu oya isana n'agasani mbiye gutira hirya ngiye kurya amasani wanakageze ayo kurya runtu rwoga barutira amasanira ese gutisa ni ikibazo nese abakeri niba bahose basi siga kanitwara nisani muno oya nese ndahisha ikikandi uhahisha indase nese ko yatuje kugabuza hano kutagenda horo oya nurabona namwe naye bagendera akanashaka ko munizaho naye ajya kwisanasana mwana hano heno nitwebwe dukora ibintu dutiza se oya ariko nasa kuko wose ukwana mwino se nako n'umushinga w'izogo oya naga rugutirwa na nine ngiyewe ntago nabona amafaranga yo guhaha ngo mbone nayo kugura amasahani nitwe se tubona yo kugura amasahani dutiza abantu ego mwe muri abakire ikirizo ngiye urabya karuri ndarama hararugu no wavuga ati umuntu n'umutindi nika kandi kibikenyeri hararugu ni kajya mbamo uje gutira igisoro ariko cyo kugemura mu basi ndi gushaka isorori mushaka igiki mu ndebera akayiko mwana ngiye cyaga foka sija nikiko sijana mwana ijana se wajya mwana ukazitwara amavani ndebera ahubwo mwana musaide nk'abantu nawe nabugabo bwawe oya ariko muri mwana nanje ndi umugabo buriya umunsi nakize rero no mugabo utagura ikiko kijana no mugabo nyarwaneho ukimuhagenda arafure uremeye nyimuhe kimuhe mwana mu ndebere mwana aho yakambwira umwana buriya bazi ununuzi turyo natise mwana turimo mamesa fresh aratukura fresh iki kurumva byo bikumarira nese mwana neza abakene n'ituho mwana kino kiko iyo ntakibonye mu rugo wacu sinzi oya we ntacyo kanize urumva ni made in China uzaza n'ikitari nkata ndavuga aho nkata kugarurira sawa cyangwa ufite ikintu cyangwa kandi yanyihereye mwana kayiko n'umuntu umva ejo kare nzabone wakizanye ako nangu mura ubiko ni mufite inzu ni yuzi ibiko nta kuri makanyire buri wese afite ikiko kimwe nareka mwana ndumva no umuntu abimeze nabi banje kurya mwana ari kurimba wa mugabo reka ye terera imyaka cyaka urayangiye kuri ako sinamwe ko niye kandi shaka koga harandi buje wagenda rimwe n'ubundi wavi nahangaha niye utoze kamigo umuntu nibasidi kamigo umuntu nibasi ngendere rimwe badi mayi uramenye ako kantu ni kabi bako cyo mwiriwe mwiriwe
Ese yari wowe ni jewe ese kumukunda namusana nibiko byagenze gute oya ndi kugenda n'ahantu tunumve gutana hiri abantu ba nikiko isa nikiko umuntu aho zo bitibiye umuntu w'umusore oya subwa umusore ubusore n'udatira ahubwo je nabitira ariko ntabwo nabijyana mu ntoki we mwana burarwe higa n'agakapu n'iyubaha burara cy'umutazi twege nk'abakene ntabwo tuyatwiyemera abakene tuba turabati nanjye kwiyemera wakwemera n'iki se niyemereye ipantaro ntira ikintu cyose ntira nta kintu ese nyine waruje kungaza ahubwo zibite turyo mushyiriho umwana na samuri ko kugera mu rugo ari urugendo nanjye nakubiswe ubu ngubu nta kintu nagutangariza nawe nta karibyo byangenzaga nanjye natetse ubu ngubu nahishije Tumba sawo. Se waruje kundira ngo tujyane mwana. Oya mwana niduciye buzo bakarobo mwana naguha akarobo k'umuceri wumva nkwayo nasigana iki. Gisaho umba. Ninde mwana nje gutira akabasi nje gukaraba. Aha nahana ashaka kujya. Waruje kugira iki? Gutira akabasi mwana. Akubitwa wereka mubwire buri munsi duhura wasinze kubera icyo utagura ibasi. Mwana nese gusinda n'abantu babanguriye gaburiya cyamba nagiye kuvumba. Shaka nkunda kuvumba. Ambwa ugabanyarenge ngizo. Hano wowe uri umunyamirwe. Oya nta mitwe birimo pe. Ejo mundi nagutize inkweto hazingarure zabacitse. Mwana se mwana zirankweto ntayibaza. Nese nanjye bura niziyazo hine. Cyamukwereka twumvikane rero. Ngiye kwigutiza ariko uranyize kogo witiyingarurira. Ntabwo nayimena. Utengarura nkagusanga mu rugo. Turasereye. Ndayikugarira mwana. Kanze nyiza. Kandebere mwana ngo ndibukamine mwana. Aja inanga abantu binagutura n'abakire ni byiza. Dore ngiye zinameneka na gato. Iyo urora mu kwimena. Asha na ese uri simbona ishaje. Ngishaje. Ngishaje. Yigarura nyine. Oya buretse kanyabuka. Ahubwo wowe ubwo turabonana nkagaruye mwana. Utinda ndaza kuyitora. Ako so mu rugo Oya ndaza kuyitora. Ese ndi wakankuburiye mwana. Reka nigende gato. Bibaza burya nagiye. Gute sana. Hari akagabo karaza kakambeje ngo turaturanye. Niba kaba mu bihuru, niba kaba sinzi ahantu kaba. Karaza kambeje ngo nkatizi ikintu ngo nkati ibintu byose katumazeho. None se ndamukazi. Ntago nkazi. Kitwa bica mu kwaha. Cyokwara ndamuzi bicakwaye burya tuba turi inshuti burya akunda kuza mu rugo. Akantu gatira n'isahani. Katumazeho ibintu. Namwe rero muri kubeshya. None se ni ikimuga? Ngo ni ikimuga? Muri wo murabeshya. Haje yazakugeraho. Haje mureka guharaba. Kanya vuye iwanje yaraje kundira akabasigaje koga ndakamwara. Akabazo. Yazagutire na boge singaho ndi. Mwibenyereza uzawe bari. Araninya nabahuka. Araninya nabahuka. Turi kumubeshya. Umuntu w'umugabo atira ngo isahane ngo ibasi koko muri kumwe muramusiga. Yasi. Yari yayijyanye. Bica mu kwahanda muzi n'umuntu bijanye n'abantu babaniga tugomba gutizanya. Uriya n'umunyamanyanga hari gihe yazaza akagushanya akatagutira n'amaso yawe n'amazuru akabijyana. Ntabwo nabyemera. Ko byihose. Hanga kubyemera da. Umuntu w'umugabo utira nese we ntago muzi. Ndamuzi ariko je ibintu byo gutira. Ngize ngo ntomuzi. Wenda nyine ari wenda ari ndumva mu murabeshya. Muzi muzi. Ine we si mama. Ko baro ko byaba bimeze se. Ngo kiyiko ngo ibasi basi tutora. Mwana Tito. Umbase mwana ngwira nkubwire mwana ngwira nkubwire. Ibyo zinyiko rwose. Cyakoza anihiri basanga nibi. Ndabona umuntu ari kumamagara. Ntibica mu kwaha. Ndabona ari bica mu kwaha. Urasa aranshakira. Ngwira nkubwire mwana nagushaka. Ese wasanza mwana ukambwira ko ndi bubyumva. Oya mwana nibanga mwana ngwira nkubwire. Mwana wa nigazaje nta numwe ngwira umbwire pe bigira ubwoba mwana. Oya ngwira nabibi. Nawe rero ushaka gushaka. Nawe rero mwana ashaka kumira se reka twumve. Salamu. Wowe kuba ufite ibintu by'ubwoba. Aba nta manira. Arabe kina amasahane wamazeho. Ako se nawe nubwo akabye mwana kuba waramaye kagasahani. Oya wenda ibyo ngibyo si ngombwa ahubwo njyewe nibwira icyo nashakiraga nyine. Cyane ni mwana nibanga tugende nimubwire icyo nagushakiraga mwana. Aba ngaba nta manira. Akoze turamaniga nari ubwo ikintu utabwira tutaturi ko. Ari ukuntu ko turamanika. Ari ukuntu urumva ikintu uba umutakibwira umuntu ne mu bantu cyayitera. Abangaba rero sangira kabisi naga. Hano nta mukobwa arimo mugarakunda kwese urumva ne mwana. Namwe nubwo akabye nyine tu. Namushakaga munizo nk'iminota 2 yonyine ndatamugarura n'umva. Turi kuganira n'abandi bagabo ntabwo nabavamo wowe mbwira nabo ntawe uguseka se abandi bagabo nabo ntawe uguseka. Ese umwana ibuko ikintu ndashaka kukubwira mwana ndakikubwira mu bantu mwana. Wowe reka nimba atari amazimwe kugira hano mu Rwanda. Kivuga nabi urabona. Cyane ko hano umuntu atakuzi. Agakoresho ndashaka kugutira nine. Akashaka kugutira. Kontira. Ngo natatse. Abayangwe ko muri kujyana. Babimbwira barimo babimbwira. Umutira uvuga naho bari rwanya none se naka nine najya mwana. Ashaka akabogisi ahantu ashaka kujya. Akabogisi. Akabogisi. Ngo niza akabogisi ahantu ashaka kujya.
Tito cyane noneho rero Tito. cyane ari kukuranira ariko noneho nanjye ongera umbwire ngo naga cyari gushaka urabona mwana shaha na bugisi ifite yashaje pe ntago nagenda nyambaye mu bantu niza kabugisi nanjye ngiye kuhindura warugiye ngenda neza ayizere ko warangije kogo kakabasi kanje uhita ukageza mu rugo kakabasi Ngaka sana tukazana. oya mwana none se ubona nini bahanza Hebu ndubahereye. yewe reka mbabwire genda ntabwo nanze ko ibintu byaba siriko ntuze ntiyakubwira ariko njye ariko murashaka kuniranga mwana tugenda uje gukaniza ukavugisa mwana mfite urugendo ahantu nshaka kujya mwana niyo yo gukaniza neza Tito ntushaka witonde oya mwana atira ujye utiru uzi ko nta muntu ujya utiza umuntu umwenda w'imbere Nubwo binabaho rwose. ese abakene ntabwo tuzaba we tugere neza abakene wirirwa uduhura umuntu w'umugabo utira umwenda w'imbere ese ko hano umwenda w'imbere cyo ni ikibazo mwana ambwa neza uko ko hari umugabo waraye epfo mvuye gutira inuzenya amasogisi ubwo ni inkweto rero ujya kwambaramo nazo ahubwo mbabare nushaka umiyashaka ntacyo mpe kwambara tujye mpe kumiza mwana Tito urabimuha ntubimuha ntabyo mu mwana mwambara mukandwa kandi basyaje isanye mu rugo Nta n'umuntu aza aho bagenda. shakira ndumi mwana isije kuko birabije amakuru byanze kuniza kuko vuga isi iyanjye kishaje awe ngiye kugenda nabunuje koko nkorera sabu like share na comment maze undemere